Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nshimiye abantu mwese mukomeza kubana natwe buri munsi. Uyu munsi rero tugiye kujya mu gikoni, ariko tugiye gutegura ifunguro benshi twita ifunguro ryo mu cyaro, ariko ni ifunguro ryoshye ryuzuyemo intungamubiri zitandukanye. Ku bantu badakunda ibishyimbo kenshi, iri ni ifunguro buri wese ashobora gutegura. Ni ifunguro ryitwa igihembe. Ni ifunguro utegura wabanje gutumbika ibishyimbo, wamara kubitumbika ukabitonora, wamara kubitonora ukabiteka. Byitwa igihembe. Njya murabibona, ni ibishyimbo byumye, nabanje ndabitumbika. Maze kubitumbika, ndimo ndagenda mbitonora. Iyo umaze kubitumbika, ubitumbika byibura amasaha 8 yari ibishyimbo byumye. Hanyuma iyo ari ibishyimbo by'ibitonore, nabyo birashoboka ko wabikoramo igihembe. Iyo ari ibishyimbo by'ibitonore, ntabwo byo bisaba kubitumbika amasaha 8. Bisaba kubitumbika amasaha 8. Icyo bisaba, urabifata ukabishyira mu mazi, ugashyiramo akunyu gakeya, ubundi ukavanga, hanyuma ugatonora. Kandi igihe uri gutonora n'ubundi bisaba ko biba bikiri mu mazi kugira ngo bitaza kwisubira, ndetse n'igihe uri kubitonora ugenda ubishyira mu mazi mu rwego rwo kugira ngo bitaza kuza gukomera. Tugiye gutangira rero, turabanza tutonora ibishyimbo byacu, hanyuma tuze gutegura ifunguro ryacu mu kanya. Nyuma nk'uko nari maze kubibabwira, ibishyimbo byacu tugenda tubitonora tubikuraho ibishishwa. Tugenda dutonora dukuraho ibishishwa gahoro gahoro, ugenda ubitonora ibishishwa ugenda ubikuraho, ugasigarana agatima k'imbere. Turabigenda tubikora gutyo gahoro gahoro, hanyuma ndaza kwereka ibyo turi buze kwifashisha mu gutegura isosi yacu uyu munsi inigira w'umujyi. Hanyuma rero twamaze gutonora bya bishyimbo byacu, twanikuyeho ibishishwa, nawe muri kubibona. Hanyuma turabironga. Hanyuma yo kubironga, turashyira isafuriya ku ziko, hanyuma turashyiramo amazi make make aringaniye. Bya bihembe byacu birasaba ko tubanza kubicanira, hanyuma tukaza gukora isosi nyuma. Ndaza kubereka bimwe mu byo tubyifashisha, ariko ngenda akoresha intoryi, hari abakoresha imboga zisanzwe, abashyiramo indagara bitewe n'icyo wowe wifuza. Twe turakoresha intoryi uyu munsi. Ushyiramo bya bishyimbo byawe ariko twatonoye, twakuyeho ibishishwa bigahinduka igihembe. Hanyuma turashyiramo umuriro kugira ngo tujye kubicanira. Si ngombwa gushyiramo amazi menshi nk'ugiye guteka ibishyimbo, ushyiramo aringaniye biri buze gushyana. Hanyuma ibi bishyimbo ni biza kuba byatogotaho gakeya, tubanza gushyiramo umunyu. Ndizera ko murakomeza kubana nanjye kugira ngo tuze kugenda tubikora turi kumwe. Hanyuma niba utarakora subscribe, nta kindi kintu rwose ngusabye, ni ugukora subscribe ugahita ukora no ku nzogera kugira ngo ninshyiraho video ujyihita ubona ko nshyizeho video nshyashya, mbese nk'uko umuntu akohereza message ujyihita ubona ko Gomba TV dushyizeho video nshya. Kene n'ibitekerezo byanyu kugira ngo tumenye ibyo dukora, murabyishimira, murabikunda. Yego, hanyuma turapfundikira akanya gatoya dutegereze ko biza gutogota, hanyuma nibitogota turagaruka. So guys, turagarutse mu gikoni, twari tugitetse igihembe cyacu. Reka turebe. Yes, amazi twashyizemo yabashije gukama. Ndibaza ko noneho ibishyimbo byacu byahiye. Dushobora kutwemeza ko byahiye nuko ushobora kubinomba ariko inomiyo ukabona biri kuba nk'inombe, cyangwa noneho murabibona ko igihembe cyacu cyahiye. Nk'uko nigeze kubibabwira rero, ngewe ndaza gukoresha intoryi mu gutegura isosi yacu uyu munsi y'igihembe. Ubwo rero intoryi zanjye ndazishyiramo hano, hanyuma zikubitwe n'umuriro ho gatoya. Ntabwo biri buze kuba ngombwa ko zo zikaranga. Oya, ubwo turagaruka. Aya mazi yacu yashizemo. Igihe natekaga mbayimaze kubira, nashyiramo umunyu.
ubwo turategereza gatoya nabyo bigereho umuriro hanyuma tuze gutegura isosi yacu y'ibishyimbo cyangwa se iyo bita igihembe umucikwe. Hanyuma duheruka twari dutetse igihembe cyacu twashyizemo ndetse intoryi byahiye hanyuma n'amazi bihuriramo, mbese ubu nta kintu twapfushije ubusa, nta ntungamubiri zigeze zigenda kuko urumva aya mazi yakamye. Ubu noneho tugiye guteka isosi yacu. Yego dufite isafuriya turayitereka ku muriro hanyuma ducane, hanyuma turashyiramo amavuta, ariko turakoresha amavuta aringaniye, ntabwo dukoresha nk'ayo guteka ifiriti, turakoresha amavuta make yo guteka bisanzwe. Turashyiramo amavuta make aringaniye, yego, nk'ibisanzwe urarindira amavuta yawe akabanza agashya. Hanyuma turashyiramo igitunguru, agende ayikoze kugira ngo akomeze kugira kubanza n'ibiganiro byo kuri Gombo TV. Ikindi kandi niba umaze gukora subscribe ugomba kandi no kunzogera kugira ngo igihe cyose tugezeho video nshya ujye tubibona nko kubona ubutumwa bufite muri telefone yawe, hanyuma dukomeze kubana. Ikindi nkagusaba comment kugira ngo niba hari nawe ikintu wifuza ko twazateka icyo ari cyo cyose twakigerageza cyose no kwiga twakigerageza tukagiteka, hanyuma niba hari ikintu wifuza ko twazakubwiraho kitari icyo mu gikoni na byo nta kibazo twakirandika muri comment, tukaba ndi ikindi kintu wifuza kutubwira nabyo nta kibazo, hanyuma ugakanda na like. Ibyo rwose ni inkunga ikomeye cyane kuri Gombo TV. Ndashimira abantu bose bakomeza kusapotinga, ntabwo nabona ukuntu mbashimira, gusa muraba agaciro cyane cyane kuri njye pe. Hanyuma igitunguru cyacu ntabwo ari ngombwa ko gishya cyane ngo ukigere ku rwego rwo kuba cyashira, oya. Hanyuma turashyiramo itomati, mbibutsa ko rwose mu gihe ugiye guteka igihembe ukenera inyanya zihagije, ntabwo uri bukeneye gushyiramo sositomati cyangwa sogatomu, niyo mpamvu dukoresha inyanya zihagije pe, ku buryo rwose uza kuba uzibona mu byo utetse. Hanyuma turategereza akanya gatoya ko zishya, hanyuma ubwo turagaruka mu kanya zimaze gushya, hanyuma dukomeze tuvange umucikwe. Mu gihe tugitegereje ko inyanya zacu zishya, turabaza gufata za ntoryi zacu tugende tuzikura muri bya bishyimbo cyangwa se igihembe cyacu tuzishyira mu kabaro ku ruhande, kugira ngo inyanya zacu nizimara gushya n'intoryi turahita dukurikizaho tukazikuramo. Ubu ni uburyo wenda twavuga ngo bwo mu giturage uburyo twabitetsemo, ariko ni uburyo buba burimo intungamubiri kuko nta kindi kintu twigeze twongeramo kidasanzwe. Igihe ndi kugiteka ngira ngo murabibona ko nta birungo by'umwihariko bambabarira, byose kubera ukuntu kiba kiryoshye umuntu atangira no kuvugishwa. Hanyuma ukabishyira ku ruhande kugira ngo uze kuzikoresha nazo zimeze neza cyane. Urabibona ntabwo ibishyimbo byacu tugeze tubimenina nk'uko tumenina ibishyimbo bisanzwe ngo turakuramo amamini ntoya, byose twacaniriye bihuriramo, mbese ntihagire igisabuka. Ariko nibyo byiza ko intungamubiri nk'izo zo muri bya bishyimbo nta muntu ziba zagiye ngo twazimenye.
noneho rero intoryi zacu turazifite hano, inyanya zacu nizimara gutungana nazo turahita tuzishyiramo. Tugiye kureba inyanya zacu niba zariye nk'uko twabishakaga. Zahiye rwose, ntabwo twaziratse kubera ko igihembo ubundi inyanya zigomba kuba ari ziri mu mwanya wa mbere, kandi nta sosi tomate turi buze gukoresha, ni inyanya zonyine. Niyo mpamvu ntizize ziraha, nk'uko ni sosi tomate n'igitunguru, nta kindi kintu gihambaye twakoresheje. Turashyiramo intoryi, za ntoryi twabijije kuri cya gihembe twatetse, nazo uravanga. Nazo ntabwo ari ngombwa ko zitegereza umwanya munini kuko ejo twari twamaze kuziteka. Hanyuma turakurikizaho gushyiramo cya gihembe cyacu. Turi bubane n'ibyo twatetse nta kibazo, turagikoresha cyose. Ikinakoze kirangarana umusoro, ni kimwe cya kabiri cy'umusoro, urumva ni kimwe cya kane cy'ikiro. Ariko mu gihe urabona ko iyo sosi yavamo isosi ifatika iryoshye kandi isa neza. Nabwira ngo biraryoshye, umva ubutetsi bwari rwose amatabasura ansura rwose na sosi yo kurisha ubugari. Hanyuma kuko ari sosi ifashe, tubanza gushyiramo amazi make rwose kugira ngo sosi ize kuba itari amazi, kandi nanone tunafashe cyane. Hanyuma twashyizemo amazi makeya, ubwo ari ngombwa gushyiramo amazi menshi. Hanyuma turavanga, tugereza akanya gatoya bitogote. Mbibutsa ko nta munyu turi bushyiremo kuko deja twawutekanye na bya bihembe byacu tugitangira. Turamara kubyuka tukijya gushyira ku ziko, kuko nababwiye ko iyo bimaze gutogota dushyiramo umunyu. Rero kubera ko twawushyizemo tuba dushyiramo ubundi, tegereza hanyuma tuze kujyana mu kanya turyoherwe. So guys, inyungu isosi yacu murabibona ko yatogose imeze neza. Ubu noneho tugiye kurangura tuyitestinge hanyuma twumve ukuntu imeze. So guys, ndabashimira cyane mwese abantu twabanye. Ngira ngo murabona isosi yacu twateguye, cyangwa se ifunguro twateguye uyu munsi. Twari turimo turebera hamwe uburyo dushobora gutegura igihembe mu buryo bworoshye kandi kikaturyohera. Ngo isosi rwose ubu ngubu namaze no kuyigeraho kare cyane. Ubwo rero niba nawe wifuza kuzaryoherwa cyane n'iri funguro, abantu benshi bajyaga bibaza uburyo bariteka. Hari n'abantu badakunda ibishyimbo by'umwihariko, ariko ubu buryo bushobora kugufasha kubirya nta kibazo. Ikindi hari abana baba bataramenya guhekenya neza, cyangwa se adakunda uburyo ibishyimbo biba bisa. Ubu buryo ushobora kuba wabukoresha cyane nko ku bana bakiri batoya bataramenya kurya, ukaba wajya tekera rwose agasosi kameze neza k'ibishyimbo, ariko mu buryo bwa Kinyarwanda. Niko nabivuga kubera ko bakunda kuvuga ko kenshi ari ibintu byo mu giturage, ibintu byo mu cyaro, ariko ndakubwiza ukuri ko ari ibintu biryoshye. Nawe wagerageza umva, ahubwo muryoherwe. Bahaye karibu, muze dusangire.
Nirurangiza ndakubwiye ndashimira mwese twabanye uyu munsi muri video y'uyu munsi. Niba hari ikindi kintu wifuza ko twazagerageza mu gikoni, mu buzima ndetse n'ibindi, wacyandika muri comment, ukibuka gukora like ndetse na subscribe, ni ingenzi cyane kugira ngo ukomeze kubana natwe. Niba binagushobokera rwose sharing inshuti zawe kugira ngo nazo zize ziryoherwe n'ibintu byiza bitandukanye byo kuri Gombo TV. Nari merci, tuzasubira ubutaha. Bye bye.